Yesu ashimwe. Amen. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Ndimo gushimiye Imana iduhaye uyu mwanya kugira ngo tubone imbere yayo. Imana ikwihere mu cyubahiro. Amen. Dusabe ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Turaza gusoma ibice 4:5. Yesaya ibice 4:5. Tasoma Yesaya 45:5, hanyuma turahasoma umurongo umwe gusa, turasoma umurongo 15, wandika yandike nanjye Yohana 22:22, hanyuma dukure mu ijambo dusengeremo. Yesaya 45, umurongo 15, haravuze ngo Mana ya Isiraheli umukiza ni wowe n'ukuri, ni wowe Imana yihisha. Mana ya Isiraheli umukiza, n'ukuri ni wowe Imana yihisha. Isubiremo rimwe, Mana ya Isiraheli umukiza, hanyuma ihise yikora mu ijosi irarahira iravuga ngo n'ukuri ni wowe Imana yihisha. Ibyahishe Yohana byahishuwe 22:22. Turasoma umurongo 12, haravuze ngo dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye izo yakoze. Nimwakeneza ijambo ndagira ngo tuganire ku ijambo dusomye. Biriya ivuze amagambo abiri kandi aya magambo arahuye. Iravuze ngo Uwiteka Mana ya Isiraheli, icyo ni kimwe, kabiri umukiza, icya gatatu ni wowe Imana yihishe. Ikaba mbibutse neza yuko Imana ni umukiza kandi Imana ikiza abayihungiye. Dawidi yandika Zaburi 107:3, iravuze ngo akiza abafite imenetse kandi agapfuka inguma zimoroya. Imana niyo ijya ikiza inguma kandi iyo imaze kuzikiza iranazomora, hanyuma indwara umuganga atabasha kubona Imana ibiyireba, kandi iyo Imana iyireba ibizi n'umuti wayivura. Biriya iravuze ngo ariko nubwo ari umukiza muri njye namukuze, yavuze ngo umukiza ni wanguye mu ishyamba, ubu usigaye mu murima we. Nubwo iyi Mana ari umukiza ariko akumva kamere yayo ngo iteye, iyi Mana ijya yihisha. Nubwo ari umukiza umva kamere y'Imana uko iteye, Imana ijya yihisha. Imana ijya yihisha. Bibutse neza yuko Imana yihisha umuntu mu buryo bubiri, ariko reka mbanze bibutse neza yuko Imana yihisha umuntu akishaka ntayibona. Yobu yigeze imwihisha ibice 23 bya Yobu 8, arangije arayishaka ntiyayibona, amaze kuyibura hanyuma ayijya imbere Imana ntiyihabona. Ibumoso Imana ntiyihabura, n'iburyo Imana yiburamo, naho isanzwe ikorera Imana ntihasanga. Ariko asubije amaso inyuma abona Imana icyumba cy'Imana, aha Imana yicaye asanga Imana iri mu mirimo.
kuko nubwo itagaragara ariko umurimo wakoranye nanjye ndabona uhari. Rero iyi Imana ijya yihisha, kandi ntabwo Imana ihisha umuntu ari uko yacumuye. Imana yihisha umuntu mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ubuhe? Imana yihisha umuntu iri kurambagiza urukundo dukunda Imana. Kasubiremo, Imana yihisha umuntu irimo iri kurambagiza urukundo tuyikunda. Ahubwo natekereje nsanga Imana ni igitangaza. Umuhungu w'ubu akunda umukobwa saa tatu mu gitondo, akavuga ngo ndagukunda ikimenimeni umutima wanjye uterera wawe, ntabwo nanjye tutari kumwe. Yagera saa yine yahura n'undi akarutransfera akaruha uwundi. Saa cyenda yahura n'undi akarutransfera akaruha uwundi. Ku munsi aruha abantu batatu. Ariko urukundo dukunda Imana ntabwo ari ukuyivuga, ahubwo urukundo dukunda Imana niyo iza irwirebera. Yaravuze imigani karindwi icumi na karindwi, yaravuzemo umunani, yaravuzemo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bose baraza. Hanyuma Imana umuntu ayikunda pe, ntabwo ari ukuyivuga kuko si ukuvuga Imana cyane, kuko ntabwo Imana ikeneye abayivuga, Imana ikeneye abayikunda. Hanyuma umuntu akunda Imana pe, ntabwo gukunda Imana ari ukubizina, kuko nkwibutse ko nubwo ari ukubizina ntabwo twarusha ab'i Sodoma n'i Gomora babinaga cyane. Hanyuma ntabwo urukundo rw'Imana rugaragara mu mitima cyangwa mu kuvuga cyane, urukundo rw'Imana Imana irarwirambagiza. Kubera iki rero Imana ivuze ngo ni Imana yihisha? Imana yihisha umuntu igira ngo irambagize urukundo tuyikunda. Hanyuma iyo itwihishe tuyikoresha tuyibone. Reka mbamare impungenge impamvu uri aha ngaha si uko urimo uri gushaka Imana cyane, urimo uri gushaka ko uzi Imana ifite, kandi uzi Imana ifite ntabwo upfa kubitanga ibihereza abantu bakunda Imana ikunda. Bikaba urugero impamvu twirukanka cyane ubutayu, ukanyarira mu mazi, kunywa n'amasengesho munsi y'igitanda hirya no hino, hanyuma ni uko turi gushaka ko uzi Imana yazimije. Kandi uzi Imana yazimije, Imana ibizimije iki? Kuki Imana ifashe ibyayo ikabishyira kure yaha abantu b'Imana banyura? Kuko Imana ibikoze izi impamvu ya mbere. Iya mbere ni iyi: irabizi neza ko ibyo ifite mu bumana bwayo, ubudahangarwa bwayo, irabizi neza ko ibifashe ntawabiyambura. Niyo mpamvu ntabwo Imana ibinyanyagiza nk'uko tubitekereza. Imana iha umuntu ibintu byayo yamaze gutegura, kandi ibona neza ko ibihitanze uyu muntu abikwiye. Reka guha urugero. Mwese murabona ko iyo umwana mutoya arimo akambakamba, hanyuma imbere hari icyuma ikibahatisha ibirayi, kabiri hari urwembe, gatatu hari umuriro, icya kane hari ibuye rya radiyo, irindi bacuranga bitaga volute ya radiyo. Hanyuma umwana akaza akambakamba, kuko umwana wese ahabwa uburenganzira kwa se, ntabwo nyina akunda ko uyu mwana yegera ikimwangiza. Uyu mwana, uyu mubyeyi afata uyu mwana akamuhumigisha ibizakugereho iki ingaruka, ahubwo akamwerekezaho icyakugirira akamaro kiri. Bivuze iki? Biravuze ngo ntabwo Imana yakora ikosa ikuze n'iryo ifite, izimo igihe cyo kuzakira kitarangira. Urabaza ngo mbese kuki itarangira kandi isenga Imana cyane? Kuko ntabwo gukura k'umuntu bingana n'ukwarisha gukura k'umuntu ni mu mutwe. Uko umuntu atekereza burya ni kwangana, hari umuntu agira ubwanwa, hanyuma igi zikaza Imana yamureba ikabona n'akana gatoya ari gukora dede kakariya bahereza ntuza biruka konka. Niyo mpamvu Paulo wanditse Abaheburayo gatanu yaravuze ngo mwana abigisha none musigaye muri abigishwa, kuko mwanze gukura mukunda indyo y'abana bakiri batoya. Uko umuntu areshya ntabwo ari kangana k'umuntu angana mu itekerezo. Hanyuma Imana ijya yihisha, icyo ni icya mbere. Imana yihisha umuntu irimo iri kurambagiza urukundo akunda Imana. Ariko ufite amakuru meza, nubwo Imana yihisha, Imana ijya yihishura, Imana yihishura yihishe rwose ku nyanja itukura. Yihisha Ana arasenga Ana ntiyabona Imana, agasenga Imana ntivuge. Mu kwihisha kw'Imana hari icyo Imana iri gukora, iri kumuremera imbaraga zakoresha ejo hazaza. Hanyuma nubwo iyi Imana yihisha, ariko iyi Imana ijya yihishura, kandi iyi Imana yihishuye, Imana ibigarutse. Noneho rero iyi Imana igarutse
Urakurikiye noneho iyi Imana imuvuzeho ivuga amagambo abiri ivuga icyiza ikizakora ikavuga n'iki kubujije noneho ntabwo icyo Imana izakora igiha agaciro Imana ihanga amaso iki kubujije noneho uyu mwanzi ntabwo ahanga amaso icyo Imana izakora uyu mwanzi ahanga amaso icyo Imana ikubujije bivuze gute Imana iravuga ngo mwana wanjye nzaguha akazi ariko mwana wanjye ntuzakora iki ijambo ntuzakora iki ibyo Imana iha agaciro cyane kurusha iby'Imana gusa kuko icyo Imana ivuze ntabwo igihanga amaso ikirindisha ubudahangarwa bwayo nta ukenyera ahubwo igihanga amaso ni ijambo Imana ikubujije noneho iyo rero uyu muntu avuganye n'Imana ntarinde ibyo Imana imubwiye bimugiraho ingaruka niyo abirinze agira umugisha mwinshi kuko iyo Imana igarutse k'uyu muntu yavuzeho Imana igarukana ibihe muracyahari Imana igarukana ibihe bibutse neza yuko ihemba mu buryo bubiri ihemba ku byiza igahemba no mu bibi kuko nta kintu cyose itagira igihembo cyacyo aha iyo Imana ivuze ku muntu agakora icyaha hanyuma yigarutse iza kumuhemba mu kiganza cy'Imana hazamo ibikombe bibiri harimo igikombe cy'ibyiza n'igikombe kibiri yavuze ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo umuntu wese mugororere ibihwanye n'ibyo yakoze mu yandi magambo ikintu cyose umuntu akora ari imbere y'Imana ikintu cyose akora gifite igihembo n'igihano cyacyo aha twavuga ngo mbese Imana byashoboka ko yahemba umuntu ikamuhemba ibibi kandi byiza bihari cyane rwose Imana ihembura umuntu ibyo yakoze reka mbabwire ntimubona ko twabanye n'Imana Imana ikavugana natwe yamara kuvuga ikigendera ikimenyetso kigaragaza ko Imana yagiye iyavuganye rero ntabwo zahantu itaha yego nta nubwo tuzi ofisi y'Imana ahandi kujya twagakomanga buri gitondo nk'uko umuntu ajya kwa muyobozi w'umudugudu akabaze ko ofisi iri ahangaha mushumba wanjye ofisi iba ahangaha agira ngo umunsi ukora n'abakristo uyu munsi Imana si uko iteje Imana ivugana natwe hanyuma ikatujya kure ntituyimenya ahantu iri kuko ishingwa n'abanyamwuka ntabwo Imana igaragara mu mubiri fisikali noneho rero iyo Imana igarutse kuri uyu muntu yavuzeho igaruka mu buryo bubiri iza guhemba iyo yavuze agakora icyaha iza kuguhemba ibyo afite ibyaha yakoze n'iyo yarinze ibyo gukiranuka Imana imuhembera ibyo gukiranuka yarinze aha none twavuga ngo none kuki Imana ihemba umuntu ibibi yaravuze uko wagenje niko nawe uzabigenza ntimureba ubwo twavuganye n'Imana ntibutse neza ko twe twakoze ikosa twumva ijwi ry'Imana Imana ivugana natwe tutari tubyemerewe ijwi ry'Imana twumviye mu nzu yayo Imana ikavugana natwe niko dutegerezwa kurinda icyo Imana itugandije duhaye kugira ngo tubashe guhemberwa ibyo twarinze ese urangije kugira ngo tubashe guhemberwa ibyo twarinze kuko iyo Imana ivuganye natwe ni umwanzi ahita aza kuza kurwanya Imana ivuganye nawe urugero reka guha urugero rumwe rwihuse aha Imana iyo ivuze ngo mwana wanjye nguhaye akazi kagasohora noneho iyo umuntu ageze mu kazi ntari ibyo kwizerwa kuri icyo akazi Imana imuhaye agakorera isaha iyo Imana igarutse ntabwo imuhemba ngo mwana wanjye wakoze neza fata igihembo cya poromosiyo Imana iza guhemba igihano kingana n'icyo yakoreye Imana noneho rero ubwo duhemukiye Imana yaravuganye natwe twitegura ibihembo Imana izaduhemba kandi niduhembeza tugiraho ingaruka z'ejo hazaza ntimureba impamvu nyinshi abana benshi bananiye ababyeyi babo si uko amasengesho basenze nabi urebye 88% wasanga ari ingaruka z'ibyo ababyeyi babo bakoreye Imana yaza kubahemba ikabishyura mu ruzago kuko iyo umuntu ananiye Imana iramwihorera hanyuma nayo igakereya abamunaniye
ariye imana imandira kwihorera nayo ingapereya abazaba abazamunanira yakabwira imana ngo mwami Yesu ko batanyumva imana ikavuga ngo ngaho umva nanjye kuntu wananiye abahamye wumve imana ikamutera umugongo ubwo tugeze aho dusuzugura imana aho imana idushyize hari igihe imana itatwica igihe dutanga ibihano ingaruka ziri tubayeho zikagera ku miryango yacu umwana ntatumvire hanyuma tugasenga ngo mwami Yesu ndeko nije mu bana kandi ntiyajemo kuko imana ibikoze kujya mu natwe tubabare ubwo twabaje imana aha reka baho urugero rumwe kuvugana n'imana cyane ntibivuze ko imana itakubaho kandi gusenga cyane ntibivuze ko imana itakubaho gatatu kubana n'imana cyane ntibivuze ko imana itakubaho bityo yavuze ngo nkunda abankunda kandi abashaka umwete bose bajya bakunda ukora ibyo gukiranuka wese umutima ukomatana n'imana icyo gihe imushinga yose iyoborwa n'imana yo mategeko reka bahugiyeho rero ubwo tugeze mu gihe umuntu abwiza abantu kwizera aho ntiyizere akabwiza abantu kureka icyaha we akabenga nkunywa ibinini bya parasitamoro nibutse neza ko ibinini bigura make parasitamoro ibyo bigiye itanu cyangwa ijana kandi binyobwa cyane nta muntu uranywa nta muntu ubitinya kurya ubyandikira umuntu amahoro abitanga ku munsi ubwo tugeze aho dukorana n'imana dukora ibyaha nkunywa ibinini bya parasitamoro twibutsa ko nubwo imana icecetse n'ubusa uko itayibonye imbere gato hari ingororano kuko izazana ingororano imana niza guhemba hari igihe imana idahembera ko ukicecekera kuko umuntu ahemukira imana hano nyabugogo ikazamuhembera ni rusizi umuntu ahemukira imana i bugande ikazamuhembera muri amerika kuko mwibutse neza ko imana ifite ibihembo igenda ihemba umuntu bitewe n'ibyo yakoze aha tujya mwibutse neza yuko kuvugana n'imana ntibivuze ko imana itagenda oya ntabwo bishoboka imana iragenda kuko ni igihe imana ivuga igira ngo igusheshe yaravuze ngo abaca mu isoko nta mpamvu ibayobesha kubasheshenga kuki ubona imana imusheshenga ikajya ivuga imusheshenga izi ntizamurimbura izi ntizakubitira ibyo akora iyi mana ifite ibikoreye iki imana ibikoreye impamvu imwe yayo bwite ni uko izi neza ko uyu muntu yamaze kurenga ihaniro kandi ikamukubitira none aha ngaha imutegekera ahazaza aha urugero yigeze iza ibwira era ati mwana wanjye ere ntabwo intebe yanjye intebe yanjye ntabwo izaguha nubwo wasaza burya abana bawe bazasigara nanjye nubwo nubwo wagenda ntabwo nzigera mpava mu yandi magambo igise mu gihe cyose nzabana nacyo ere yicara imana ivuze unyumvire nawe abana bicara imana ivuze unyumvire imana ihita yigendera akomeza akajya akora azi ko imana itamurimo mbese wabwira ngo umuntu yakorana n'imana gute kandi imana itamurimo iyo ntabwo imidiho byinshi ari igisoro cy'uko imana iri mu uyu muntu ntabwo ubwirwa ino nyinshi ariko bishoro ry'imana iri mu uyu muntu kuko mwibutse neza ko n'indimi nyinshi ntizivuze ko imana iri mu uyu muntu kuko umuntu avuga indimi akavuga indimi ntabwo zimuhesha uburenganzira bw'ubwenegihugu bw'indimi avuze kuko mwese muri aha ngaha hari n'abazi icyongereza ntabwo muri aha mwongereza nk'uko kijyana n'imboga muri aha mwongereza muvuga igiswahire muri abakongomani bamwe n'abisumba nabo bagira ruguru ntabwo indimi zahesha uburenganzira bw'ubwenegihugu bw'indimi avuze imana yagiye kera ngo dukore yarigazanye imico nini ngo batagikore iz'ahantuzi y'imana ngo bazanye igihe ubwenge bahinga ubwenge ubwenge buza mu nzu y'imana ngo bakore ibice byanjye atatu y'ingome bakajya basanga inyama ziri mu gikoni z'ibitambo ngo bagatikura mu nkuru n'ivuga bagatwara nyine bagasigara mu isosi iri kurera iri gutogota bagiye kuri bapfura bagasanga n'amazi gusa bakaza ati abana bawe bari inyama sitwe twaziriye ere ati bimworohe nimuceceke abana bange bavutse imana yavuze bamanye n'imana imana ivuga bakiri mu nda bamaze kuvuka basenga bakiri bato
mwebwe muri inyama kuko mwebwe ntabuza ho mwamuye ariko abana banjye barera hanyuma diyaboliki isaba ngo kiri inyama baraze bahangayika urubwa rwajyaho ziringana bene eri imana iricecekera ariko izigiriza hakurya nubwo ngo imana icecetse imana izigiriza hakurya ntabwo imana ari kuyomba umuntu asigara gutya agasitara bamusitaraho ngo mwami yesu ngo basitayeho mureba hehe umubitire umwereka kuri imana hamage ntabyikoze ntabwo imana ari nyaratara ngo mwami yesu ngo nasenga yindi barampamagaye kibikira mukura mwenda bireba ntabwo imana y'idaso imana izigira gukira n'abadiyakoni bagiye kubwa ry'inyama imana icecetse Mesiya yavuze ngo ikimeza saba mu 95 murongo wa mbere yavuze ngo mana uwiteka mana wo guhora inzego ntabagira imana igihora inzego izigiye hagurukira iyi mana igarutse isakwemba kandi uko mudagenza niko nabagenza reka guhumurize rero nubwo umuntu abana n'imana akora icyaha uzamutindeho mubwire ngo imbere gato uzagisha saba nabimeje uri umuntu asenga agasaba imbere gato uzayimwikura mureka shingwa ari umusore abari n'umukobwa babana amahoro babyare atuba ari gusaba abandi bakobwa imbere inyuma hirya hari imbere gatabe nabo bazasamba kuko nabo azituka ibyo yavuze kiro ni ibyo bavuga niko kuri reka mbabwire niba imana itarihanganye gufata ab'isodoma n'i gomora ngo ibarokore ikabicisha umuzu amazi y'amazuku muri amazuku igafata abisi ya mbere ikafata ikabahomba ikabica ibicishije umwuzure igafata musefero wari uri mu ijuru ushinzwe kuramya no guhimbaza yahumura ijwi rimwe mu amajwi cumi n'abiri akumvikana mucyo w'imana ukaka mu ijuru hakabona imana ikawufata ikaguhomba ikamujugunya mu isi azize icyaha kimwe ntabwo izi ntabwo twebwe kuduhomba ntacyo bitwaje ntabwo bitwaye kandi ntibutse neza ko icyo yagize rusesero nta kamaro yashinze nta nzoga yanyweye nkatwe nta mbaraga yagize icyaha bita ubwibone agize mu ijuru gusa imana ihita imwohereza inaha mu isi none uwibona aba mu nzu y'imana agasirimba ari ubwibone agasenga ari ubwibone akarangira satani imana irabyihorera bene barongera bakajya bazaga bagira amafoto bagiyakoni bari gukora amasuku mu ihema ry'ibonaniro batangira kuza kubasambaniza mu ihema babasambanya imana ireba imana iritegereza bakanaga agasuzuguro mugasuzuguriye hanze none mugeze n'ahera hanjye reka mbabwire ubwo twaye gukira imana hanze tukava hanze tukagiraho imana idushyize twari dusuzuguritse hanze imana nimwitegurire akagera imana ibonye ko basambaniye mu ihema ihita yihagurukira mu ihema ryayo habaga ibintu birindwi imana irahaguruka imwe y'umuhanuzi ati mbwira eri ngo navuze ko nzabana nawe ariko umwanya ntibikibaye ntivuguruje ubundi bahoze nzamubahisha ari kumusuzuma nzamusuzuguza sikibanye naho ntigereje imana itegura aho bene abeneri bazagwa imana ikoresha abafilisitiya bicare eri isaha y'imana iranyagwa kugira ngo icyo imana ivuze igisohoze eri yazi ko ngo ntizahava navuganye n'imana ese ngo murongo bite gutunga imbere mu ihema imbere isanduku isaha y'uwiteka imana isanduku irimo ibintu bine irimo inkoni ya roni yarabije uvuga ngo imana ni umuyobozi wabo irimo igitabo cya Mose cy'amategeko imana niyo ibaha amategeko bagendana irimo urwabya rw'amana imana niyo buzima hejuru hari abakerubi bahuje imitwe barinda isanduku isaha y'uwiteka nta muntu uyegera akora ibyaha baza kuyisambaniraho bari kuyisambaniraho hari umwenda urinda muremure nk'uyu w'amarane barajya mbere ryari move risobanura ubwami kabiri ryari ubururu yesu yaje mu isi nk'umuntu gatatu ryari umweru yesu yaje mu isi nk'imana Yesu ni umukiza bamusambaniye imbere ngo imana ibyitegereje babara ngo nubwo bimeze bityo ngo harimo Fenihasi mwene Eliyezeri abirebye aritegereza nubwo bakoze ibizira mu ihema ry'Imana kandi bamutugarutse badubonana nta
bafashe bakora mahano nabo kubanza amafoto bakambaza bagabo abaturicumo abahinguranya bombi imana ati mwana wanjye icyo nashakaga n'icyo ngicyo ukoze icyo nashakaga n'ubwiriza ati amaze kuba bwinshi umurimo w'imana ariko inyuma gato imana ihagukije feri hasi utarozwe akora icyo imana ishaka iravuze ngo ni imana ijya yihisha ariko nubwo imana yihisha imana igaruka imana igaruka kugira gute imana igaruka guhemba kandi imana ihenze buri cyaha cyose kigira igihembo cyacyo buri cyaha cyose kigira igihembo cyacyo reka bakwiye ngo nta muntu urwara sida ayigiye mu bihuka burya ayinywa ahura na ya sambo iyo umuntu asaba ni igihembo wenda kuyemo sida ni umuteza wenda kuyemo akuramo n'ibindi buri cyaha cyose kigira igihembo cyacyo yavuze ngo ibyo zose birakorwa no kwihorera ukibwira ngo mpangijwe nawe ariko umunsi nzagaruka zose nzabitwikurura mbishyire ku mugaragaro mbere nk'ibizamaye umunsi reka nkubwire nkababwira akantu kamwe n'ijambo mbese uramutse mureba ko turara uramutse wicaye ku rugo uri kuri televiziyo yawe iri ku gikuta imana igahita na filime y'ubuzima bwawe abana bari kureba bagahita na filime cya gihe kurya ibisheke mu nzira uri kubeshyagira amashaza inkoko hirya hariya hanyuma bakabireba amanyanga yose kwa uri inyuma w'urugo ni impamvu ya mungu wajya muri koma ugafunga ukajya muri koma bakaguhungiza gutya bakaguhungiza ntibitange nzi ko byagaragara hari umunsi byose bizatwikura ku mugaragaro imana ntigaruka izabitwikura rero ese muzi impamvu muzi impamvu imana itakivugana natwe mu materano muzi impamvu itakivuga ni uko abantu benshi bakwije gusiterana ariko umwanditsi w'umuhanga aravuze ngo mwene soni mugire icyo mupfa ntimuzasengane muzasangire kuko amasengesho ahera imbere mu mutima akagaragara ibinyoma kandi abanyarwanda bafite impano imwe satani yabahaye ibintu kuryana akugambanira mu gikari imbere mugahurira mukajya mu musozi wose kandi yakugambuye hehe kukugambanira iyo musenganye hari bibiri bikorwa icya mbere akuruka ikirere cy'iyo muri gusenga imana ntivuga iramutse ivuganye nawe ikakubwira mwene se muri kumwe kandi akugambanira mudahuje yagutorera ibuye agahita yihorera akakuroga ikikora n'ikirere imana itegeye ntivu mugasenga y'ibiri itatu ntivu yajya kuvuga ikaza ngo mwana wanjye kurinza amenyo kwikubita hasi kaguhe icyo ntabwo icyo imana yakubwira dushobora kumusengera oya iyo imana irinze umuntu wiyubaha imurinda na n'ibiza iyo twasenze imana itubwira ngo bagari hehe inyuma y'igikuta tutareba eee kuko irareba ati ndakubwira ko nzakora iki mbicishije hehe ndabicisha hehe ko wa mubeho ndacane ikavuga ibintu niyo mpamvu rero kijya kuvuga ijambo ry'ubwenge ikagira uwisinziriza cyangwa ikamusohora hanze kugira ngo atagira ibyo ahungabana kabiri ikagusanga mu nzozi ikakwereka amaguru ye yose acika uri mu kagare ugahita usenga nk'umunsi umwe wajya kuyasenga ugahamagara isibo yose atibuze dusenga igihe gusenga imana igasanga mu isibo harimo n'ababandi ntiyivuge akabyihorera umuntu akavuga u Rwanda agenda azerera azenguruka gutya kuko aho imana yatavugiye ikubwira icyo imana igushaka ntabwo ihakubonye kuko mwibutse neza ko muri kumwe ntabwo imana igushaka kuko umuntu wese wamaze gukora ibyaha hanyuma imana imutera umugongo kandi imutera umugongo akenshi hari igihe imuvuma imana imuvuyemo iramuvuma kandi ubundi imana ivuyemo iyo ikugize inshuti yaramuvumye ikamukubita amaraso aragutangiye ni iki kirakubwira imana yaretse kubera ibyaha ishaka kugaruka mu kubira ikintu cya mbere kimuranga iyo imana imuvuyemo amenya ko imana imuvuyemo asigara arwanya usigaranye imana intambara nyinshi mugira si uko mwasenze nabi ni imana baretse bitewe n'ibyo mwakoze mugakubita basigaranye imana mwanabakubita mukajya gushaka ijwi ry'imana ku barifite mugerageze kuntu mwumve ko imana ivuga ejo bundi umugabo umwe imana yamuje ibintu abikorera icyo imana imutera umugongo imuteza uburwayi ajya mu cyumba cy'amasengesho imana igiye kuvuga isanga hatari yaje iricecekeye ahubwo ikoresha muri sisiteme y'amazi
irandika iratangira musimbo yamaze kumuvu no byakaramo itana washabaga nawo rakaga maze ukabika bagiye kuyasoma arayoba ajya ku muntu yo guhurukana n'ima haleluya ajya ku muntu yo guhurukana n'iki n'ibere bitabwire ni musenge hakirikare imana ibane na ubushuko mu bana n'ibiri kuko ibiza kubasuzuma birahari kandi akindi bishaka ko muzaho kujya iyo umuntu akoze icyo imana idashaka agira uruhu sinzi impano izinzi sinzi impamvu sinzi impamvu nuko turimo uturimo hanyuma ubona umugisha tubona icyaha mu gihe wakoze arangije akimugeraho kugera amatiri aravuga ngo uvunge aya mandiko zanye wayiyandikije kandi imana yaguciye ku ngoma ahita yaca aragaruka aramusohora aramusohora yuko ubu nta kindi itorero ry'imana rikenye rikenye intebe n'izi zirahari ni nyinshi abantu barimo itorero ry'imana rikenye abaganga bavura abakoguye bararwaye niyo mpamvu iyo urwaje kwivuza ntabwo ashyirwaho ibiganza bamurambi ko hirya bakajya bakubita ngo turagutwitse turakurashe ni bibiliya ni igitabo yesu yakuze ibiganza kuko hari igitabo azandikwa ni none uyu muntu ko yesu yakereye abakozi bashyira umurimo bana banjye ni seza bajya ka bahembere iyo mwakoze mukora ibyo bategetse uyu muntu ukubita undi gitabo ari kumuserengera abibwiwe nawe yesu yashyize imbaraga ku biganza by'abakozi bamwizeye azi neza ko nagaruka azabahembera ibyo bakoze hano rero ubwo turi gukora ibyo tutategetswe tugakora ibyacu nanone imbere gato hari ibihano yaba tubwira imana ngo ijambo ryavuze ngo uraza vuba uzajya inkorora umuntu wese agororere ibyo agize gute ibyo yakoze nta munsi n'umwe imana izashyira umuntu ahantu izimuyobore ahubwo azagaragaza ishyaka imana igendere ku ishyaka hanyuma afite tugiye gusenga tubwire imana ngo twebwe tumenye neza ko imana igaruka kandi nubwo uzagaruka baratwihishe tugushake twakubona tumaze gukura bituma umwanzi aduteza akaga gakomeye bituma dukora ibyaha noneho kujya kuzaze udukubita cyangwa tubigenderamo ducira ubufu kugira ngo tweze udutungane kinga dusenge mu izina rya Yesu kinga dusenge fata akanya k'amasegonda atatu cyangwa umunani hanyuma ubwire umutima wawe umutima we hanyuma imana yaragiye yihishe iri kunsuzuma igira ngo ipime urukundo nanjye sintayibonye bituma nkora ibyo none ubwo uvuze ngo imana igaruka kandi uje ugarutse uzajya ingororano utazamana ahubwo uzampembe uce bugufi dusenge kubika amaso dusenge fata akanya kasigaye amasegonda atatu baza umutima ubaze ngo imana iramutse igarutse nonaha ese yampemba igihembo cy'umugisha cyangwa yashyira hanze yo ese imana impande ivuze nazamuka nkabona ubugingo cyangwa nasigara ina fata akanya k'amasegonda asigaye amasegonda ane baza umutima ko yakugize umutetsi umugabura w'ibyera umutsima ugaburira abantu uterwa nande ko warangaye ukajya usoma umutsima mu buryo bw'umwuka ugaburira abantu b'imana satana akaza agashyira n'amazi akawufungura ibintu abantu barya hanyuma bikugurwa nande sengana ko azi uburangare imana wayibuze imana yari yihisha imana ijya yihisha impamvu byose byabyumvise ni uko imana yabyihishe reka dusenge mu buryo bubiri tugiye gusengera umuntu uri hano hantu washatse imana numva ntari kuyibona agakora icyaha agira ngo arebe ko yabona amaramuko ariko imana yavuze ngo ije guhana no guhemba utazahinduka ahubwo ibanze kwezi uzabona ubugingo haguruka dusenga imana wewe ubwo utimwemeje ko wakoze icyaha washatse imana itinda kugusohora icyaha ntabwo dusenga ntarenga buri ntanga inyuma mpande guha umugisha mbese mwambika amaso muri ese yitekerezeho wakoze icyaha bitewe n'iki nuko imana utayibonye hafi ni we imana ishaka reka dusenga
reka dusenge uri Imana ishobora byose uri Imana ifite imbabazi nyinshi zihoraho kandi uri Imana ijya igira urukundo jambo ryarambwiye ngo wakunze abari mu isi cyane bituma gutanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimo ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho ndetse n'iteka niyo mpamvu ijambo ryaravuze ngo Imana ijya yihisha kandi mu kwihisha kwawe ubugira ngo urabagize urukundo tugukoko wigeze wihisha Aburahamu ntiyakubona aragushaka arakubura birangije Sara ngo umugabo ufata umuja wo gutera inda arangije maze kumutera inda Imana iragaruka ati kura ngo nicyo ntavuze ahasoza icyo navuganye nawe Imana ijya igaruka ariko ibanza kwihisha turasenze kugira ngo weze irikando ryawe ngo twagushakiye aha impande zose turakubura birangira dukoze ibisaha nkana tweze utuvaneho ugoroze rw'icumuro numara kutweze maze kudutunganya ubugingo bwacu buhemburwe nawe turagushimiye nane mu izina rya Yesu rambura ibiganza byose dusenge rambura ibiganza dusenge rambura ibiganza dusenge yaba tubwira Imana ngo iduhe imbaraga zo kuyirindira igihe izagarukira igihe izihishurira ikagaruka mani iduhe imbaraga zo kuyitegereza mu izina rya Yesu udashukwashukwa hanyuma igasohoza umwanzi wo kureka umwanya Imana yagushyizemo kuko ibiguhiga ntibishakugiye kuvana aho Imana igushyize dusengere isi tuzatubwira Imana ngo duhe imbaraga tuba tukuririra aho ushaka nushaka uhaguruke cyangwa wicare dusenge tuzamubiga Imana ngo duhe imbaraga zituma twebwe igihe ubwanjye gutegereza aho bansize biravuze ngo nategereje ibintu Imana yihanganye arangije antegera ugutwi kugira ngo tubashe guhura n'umugambi w'Imana ni uko dutegereza Imana aho Imana igushyize ubuzima igushyizemo nta kintu ukeneye ukeneye Imana.